inyuma kuri centre hamuraza kumufunga kumukora block amakosa akomeye atasiye gatebaza ukenye mu mutima mu mutwe no kurakena hose iyo wiyumvamo imbaraga yuzishatsemo yuzikoresheje kugera ku ntego uyigeraho bidatinze ubwo biri ku muntu biri no ku gihugu igihugu cyacu twiyumvamo agaciro kwiyumvamo ko dushobora kugera ku byiza dushaka abandi bafite tugomba kubikorera tugomba kubigeraho Tukama, tuvuga tuti kabisa ibintu byose bigenze neza cyane kabisa kuri umugoroba
Sugiere este Jacques Tuyisenge hanyuma akaza kandi Olivier Niyonzima Sefo akarabo bitwaye neza cyane kuri uyu mugoroba akarero tuyoze neza cyane mu by'ukuri akana Rwanda rubikoze kuri uyu mugoroba akaba na Rwanda rukoze neza kuri uyu mugoroba kugira ngo umunyarwanda twishimye cyane kabisa bitatu bibiri tubwira tashye man of the match Jacques Tuyisenge kabisa isi yose ireba aka kanya akanaro twishimye cyane kabisa kuri uyu mugoroba igihembo basone mu Rwanda batanje kuri uyu mugoroba u Rwanda ruririmba intsinzi u Rwanda rwishimye cyane u Rwanda rutunezeza cyane kabisa uyu mugoroba mwiza cyane ni Rwanda tayari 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 tayari
Amavubi oyo Amavubi tatu Togo bibiri U Rwanda oye Mwibuka ko duhari ntago turataha ntanubwo dushaka gutaha turacyari hano turacyenjoyinga usiri igitaramo gikomeye cyane urava hano ziburumwe turashaka kuganira namwe banyarwanda muraduhamagara muratubwira turava hano kabisa ziburumwe eh iranshimishije cyo koze suku kubekereka buri muntu wese rwose agira icyavuga mbere yuko twakira abanyarwanda nabo batubwire amaranga mutima ya nabantu mwe ubwo mbwire kwanza first of all turashaka mashami wacu mu ikipe cyo nico cyambe yewe declaration ndayitanze rwose uyu ni umutonzo wo guhabwa contractive babera abandi muzabajyane mugiye mu makipe y'iwanyu agiye kubitoza cyane umutoza mwara mumaze umutoza ndoje yigaragaje umwana yakoze amahugurwa umwana w'u Rwanda yakoze ibintu byose byiza aritegura ikipe nasionale barayimuha turashimira cyane abamoshi za kaboko kabisa mashami uyu munsi werekanye uhahanutekashe kabisa ku mitima y'abanyarwanda uyu mugoroba cyane izingizi nico bita match de legende wagiye cyose muri kaniyeri ya mashami igihe cyose tuzatwibuka ko iki kintu yagikoze pemporta aho wagera pemporta ibyo wakora ariko aka kanya ibintu dukoreye mu by'ukuri birashimishije binejeje abanyarwanda bose muri rusange aka kanya ni insinzi ikomeye cyane ku gihugu aka kanya turongeye tugarutse muri za moment kugira dukarike nanone mikino ya kimwe cya kane kirangiza cyane twakiraganga twongeye kubona nasionali ikora ibitangaza kabisa ibitego bya byaruriye uyu mugoroba mashami arongeye yashyize akaboko atambika akaboko ke tubona ibitego bitatu byiza critique zabaye nyinshi cyane abantu batamwumva mashami ko bitangazamakuru cyane avuga ati igihe cyose mubona ibibi nta nikiza na kimwe mwe mubona mubona mwumva ko nta kintu na kimwe twageraho aravuga ati ariko namwe mu ijuru muzabazwa byinshi ubwo yavugaga sinzi ngo ni bande ariko nitangazamakuru yavugaga igihari banyarwanda twiga iki kintu abongereza aravuga ngo a negative mind can't generate a positive idea igihe cyose umuntu abona ibintu abanyarwanda dushyigikiye mashami onu Rwanda rutakwikarifia
onu Rwanda rudashaka kugira icyo rugeraho oni mashami mu rukutagira icyageraho amavubi oye cyose abantu bagara babona ibintu abumva gusa ko bagomba kuza gukritika nta na kimwe bizubakaho umupira w'iki gihugu mutangire muhumuke mutangire mwige kujya inyuma abasore banyu mutangire kwiga kujya inyuma abantu baserukiye igihugu cyanyu igihugu niba cyohereje abantu ku rugamba ntabwo basigaye inyuma sigara batera amabuye twiga ikintu cyo gushyigikira ndakubwiye ngo amagambo meza abasore bakiriye guhera kuri nyakubahwa perezida wa repubulika wabwiye ati mbari inyuma kuzamuka ukagera kuri minisitiri watangaga ubwo butumwa mimosa kumanuka ukagera ku banyarwanda bakishyigikiye navuga nti izi ni imbaraga za twese duhereye ku mukuru wacu w'igihugu kumanuka ukagera ku munyarwanda wese wakishyigikiye amavubi zishoboye gutuma tuva mu itsinda ritari ryoroshye mubonye umupira tugukinnye mubonye uburyo hari ikipe ikomeye ariko ninde wababwiye yuko abanyarwanda bafite kapasite yo gutsinda ninde wababwiye ko amashami n'abahungu badafite kapasite yo kwikarifiya tuzamutse mu itsinda twemye tudatsinzwe matche n'imwe nta kintu na kimwe cyo kublaminga gihari twaragize imvune twaragize ibibazo tugatakaza abakinnyi bari kudufasha reka mbabwize ukuri mutangire mwige ikintu cyitwa gushyigikira banyarwanda muhumuke mutangire mwige gushyigikira niyo haba hari ibitameze neza twige gushyigikira mbasabe banyarwanda ibi bibabera isomo ibintu by'urucantege amagambo yo kuvuga ngo nta na kimwe gishoboka abantu bahora babyabwira ngo yangoyango uyu ni umuswa mutandukane na mutangire kujya ku indi level this is another level mutangire mubone kwikiza kinesha ikibi nta matchi iyi matchi ishimishije mu buryo bubiri ni igihugu cyacu cyikarifiye ariko ina province abantu long ko igihe cyose abantu babona ibintu nabi bashobora gutsindwa amagambo akabashirana this time u Rwanda rubashije kwikarifiya navuga nti ibiri imbere reka dutegure match tureke kwirara tuzatombora mu itsinda ririmo Guinea ni igihugu kitoroshye tuzafata ikipe ya mbere birashoboka yuko yaba na Guinea twakomeza muri round ikurikiraho ni byiza ni nabyo twifuza tunasezerewe twakire yuko abasore bacu batanze ibyabo byose neba uburyo bakinnye umupira ku munsi wanyu wakabona ibitego bitatu imbaraga bakoresheje ntacyo batwimye niyo basezererwa mwakira ibyo bintu byo kuvuga ngo batanze imbaraga zabo zose bageze kuri limite zabo mutangire muba abantu bo gushyigikira abanyarwanda mbasabe muhumuke muve mu magambo y'urucantege imbere ni heza nitugira gushyigikira simvuga ngo ibintu byose bimeze neza ijana ku ijana ariko se nibimera nabi ubwacu tukitera tukisenya abahungu tukabohereza tuba tukatubabwira ngo ntacyo mugiye gukora bazakora iki mbisubiremo umwongereza yaravuze ngo always a negative mind can't generate a positive idea umuntu wari kubwira ngo ibi n'ibi ntibishoboka kura mu matwi yawe mubwira ati why kuki twebwe tutarenga round kuki twebwe tutatsinda igihugu tugatsinda n'ibitego byinshi aba ngo amashami ngo nazamu ngo umupira ngo ashobora no gukina kata kagatsinda dusaba abantu mujye inyuma y'ikipe y'igihugu iki ni ikimenyetso gito kitwereka ko iyo abantu bashyize hamwe bagashyigikirana niba umukuru w'igihugu ashyigikira akavuga ati mbari inyuma wowe urinde wo gusenya niba minisita avuga ati abahungu tubari inyuma mukora ibishoboka wowe urinde wo gusenya nta muntu n'umwe ukwiye kuzongera na rimwe guca abanyarwanda intege mutangire mwumve yuko ubushobozi burahari nibitazashoboka niyo tutatwara igikombe ubwo ni ko ubushobozi bwacu buzabungana aho tuzaba twagejeje naho ngaho tuzaba dushoboye kugera ndishimye nshimiye abashyigikiye bose nshimiye aba bahungu guhera kuri Rage kuza kuri man of the match Jacques Captain kuza kuri Sugira wongeye kuvuga ati reka sindagire susurutse abanyarwanda uyu muhungu akwiye kabisa no gukorerwa rwose umuvugo wo kumushimira akanahabwa n'ibifaranga n'abandi basore bose bagashimirwa bongeye kugaragaza muri ya mvugo y'ikinyarwanda kiza yuko bashobora kwimana u Rwanda navuga nti rero reka twumve na ngabo turishimiye cyane ariko namwe turaba mu mwanya wanyu mutubwire uko mwiyumva aho muri hatandukanye reka tubanze tunamwe no ku mazi turumva ngabo mu kanya gatoya cyane nano ariko turacyari mu gitaramo ngaha cy'amavubi twege ni paka kabisa paka hehe nk'abantu mwe reka tubanze twongere tuzamuka ngaha gutya Thank you.
go with you here. Need the shimo. More study. See the hobo. Quest go to Ghana. Do she the chie. Keep pay at you. I'm a fool. Dora Bafana. Go baro jesa. We got in the Kakahaba. Tinda, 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 t